Kwa kwakira icya kabiri nimba gihari. Urakoze nyakuba Pedro Republika nitwa Mazimpaka Afrodisi mu karere ka Gisagara umurenge ni Wandona. Ndi umwe mu basigajwe inyuma n'amateka cyangwa se abo bitaga batwa ariko ubu amateka yarahindutse naga ariko bikimeze ahubwo turi abanyarwanda kimwe n'abandi kuko murabibona yuko murabona yuko natwe dusigaye dutanga ibitekerezo mu nama y'umushyikirano nk'iyi. Ndi umwe mu babaye mu nyangamugayo za gacaca ndetse ubu ndi n'umujyanama w'ubuzima ubu nzi gukoresha kwaritemu ndetse na tederi kwaritemu sisifuae sisifuade sisifua turua sisifua katre zenke esiro ndetse na mugisi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ibyo byose ni ukubera imiyoborere myiza. Ikindi kandi ntabwo twasigaye inyuma mu karere ka Gisagara ubu akagari kose gafite ivuriro ku rwego rw'akagari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika mituweli ni 100% mu karere ka Gisagara ndetse no ku rwego rw'igihugu akarere ka Gisagara turi aba mbere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika si ibyo gusa mwadukuye mu byatsi mudushyira mu mabati ubungubu abatari bafite aho kuba mwarabubakiye ubugeze ku Gisagara usanga amabati ari urwererane. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika nanjye mu bubakiwe ndimo ubu nanjye nabashije inzu yanjye kuyishyiramo umuriro ndetse nashyizemo na sima abana iyo bavuye ku ishuri nimugoroba bakanda ku rukuta bagasubira mu masomo. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika imvugo yanyu niyo ngiro mukomeze mutsinde kandi Gisagara natwe tubari inyuma. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze cyane Afrodis. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Habiyaremye Emmanuel ndi umuturage w'akarere ka Rubavu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turabashimira kuri gahunda nziza za guverinema zo guteza imbere ubukerarugendo by'umwihariko hano mu karere kacu ka Rubavu, kuko twakira aba mukerarugendo baturutse mu mpande z'isi zitandukanye bakaza bavuga indimi zitandukanye z'iwabo. Byatumye abaturage bacu b'akarere ka Rubavu natwe tuba abasirimu, ubu dusigaye tudidibuza izo ndimi z'amahanga. Uje avuga igifaransa turamwakira tuti bonjour, comment ça va, welcome, you are bienvenue. Uje avuga icyongereza tukamwakira tuti good morning, how are you are welcome. Uje avuga igiswahili tukamwakira tuti hamujambo, habari gani. Uje avuga iringara nawe tuti oh mbote. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, turagushimira ibyo byiza mwatugejejeho. Murakoze cyane. Merci beaucoup. Murakoze cyane. Twakwakira cya kabiri. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubw'uyu mwanya mumpaye wo gushima. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubw'uyu mwanya mumpaye wo gushima. Njyewe hagaze imbere nitwa Mungwa Murinde Jeanne d'Arc, umuturage wo mu murenge wa Nyundo, imwe mu mirenge yari yarazahajwe n'umugezi wa Sebeya. Mu gihe cy'imvura Sebeya yaragwaga igasenya amazu y'abaturage, igatwara imirima yabo, igatwara amatungo, igatwara n'abantu. Yangizaga kandi ibikorwa remezo, amazu y'ubucuruzi, amashuri, amavuriro, urwibutso rwa Nyundo rwari rukinguwemo imibiri y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ubwo mwasuraga akarere ka Rubavu nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mumaze kumenya uburemere bw'icyo kibazo, mwagishakiye igisubizo, mushaka ibisubizo birambye. Hacukuwe ibyobo binini bifata amazi, hakozwe amaterasi ndinganire
ku nkengero z'umugezi wa Sebeya hubatsweho ibiti bibungabunga ubutaka ndetse hari n'ahazamuwe inkuta zibuza amazi gusakara mu mirima y'abaturage. Twebwe abaturiye umugezi wa Sebeya n'abandi bose bagizweho ingaruka n'icyo kibazo turatekanye, turanezerewe, turabashimira kandi turabizeza kuzakomeza kubungabunga ibikorwa n'imirimo byose byakozwe kugira ngo duhashye icyago cyaturuka muri Sebeya. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwarakoze. Murakoze cyane. Abiru wa vutura bashimiye. Tunyarukire Kayonza. Kayonza nimba muhari mutwumva tukabaha umwanya tuzirikana kurasa ku ntego ibitekerezo cyangwa ibibazo bibiri. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, natwe kuduha umwanya kuri site y'akarere ka Kayonza. Hano natwe dufite ibitekerezo bibiri twasabaga uno mugabo muri iki gihande ko yaza agakurikirana n'uyu mukobwa hanyuma bakarasa ku ntego. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mazina yanjye nitwa Sebudandi Steven, ntuye mu karere ka Kayonza mu murenge wa Murundi, nyoboye ihuriro ry'aborozi mu karere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, dushima ukuntu muyoba abanyarwanda tukanakunda ibyo mukorera abanyarwanda mu kubateza imbere no gushyigikira imishinga yabo bakora. Ni muri urwo rwego nagira ngo mbashimire cyane ibikorwa nka bitatu mumaze kudukorera byiza muri iki gihe cya hafi. Mwatwubakiye umuhanda uhuza imirenge itatu w'ibirometero 34, imirenge Mwiri, Gahini na Murundi. Iyo yavanye aborozi mu bwigunge, mwongereye amazi mu nzuri. Ariko ikintu gikomeye cyane, mwatwubakiye uruganda rw'amata mu karere ka Nyagatare. Ariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nyuma y'urwo ruganda twebwe dusa nkaho dufite ikizamini gikomeye cyane tugira ngo mudufashe kugira ngo turebe ko twagitsinda cy'inka zifite umukamo uri hasi. Ntabwo ruriya ruganda twaruhaza amata ari nako guhaza abanyarwanda amata tugifite inka mu by'ukuri. Iyo ukoze impuzandengo usanga zitararenza litiro eshatu z'amata. Icyo ni ikibazo gikomeye cyane, ntabwo ari igisubizo. Twifuzaga yuko twabona uburyo dushobora kubona icyororo cy'inka ziteye imbere zitanga umukamo nibura uri hejuru ya litiro 10. Nibwo twabasha kugendana n'ibikorwa remezo mugenda mutwongerera na za nkunganire mugenda mushyira mu bworozi. Ikindi cy'imbogamizi gihari gikomeye cyane ni inganda zikora ibiryo by'amatungo cyane cyane ibiryo by'inka. Ziri kure, birahenze, ndetse ubona ngira ngo bitarakorewe inka hari bikorerwa inkoko cyangwa ingurube, kuko uba ushaka kubigaburira inka ntabwo wagera ushaka kugeraho cyane cyane ugaburira zino nka zikamwa amata makeya. Ikindi gikomeye cyane ni ubuvuzi ku matungo busa nk'aho nabwo budatanga icyizere. Mu by'ukuri imiti dukoresha mu bworozi ntabwo ari imiti itanga icyizere. Ngira ngo nubwo habaho gukingira, hakabaho kugerageza mu buryo bwo kurwanya indwara, ariko usanga imiti nanone itabasha gufasha aborozi kugira ngo bagere ku bworozi buteye imbere. Twagira ngo rero mudufashe, niba rabu nk'ikigo cy'ubushakashatsi gishobora kongera ubushakashatsi bwacyo ndetse kikabwegereza aborozi aho bari, ariko cyane cyane tukanasaba niba abashoramari bashobora nabo kugira uruhare mu kwegereza aborozi ibyo biryo by'amatungo, ariko mukanadufasha ukuntu twabona ziriya nka nziza zitanga umukamo, kuko twebwe aborozi turiteguye ndetse dufite n'ubushobozi bw'izo nka kuba natwe ubwacu twazigurira. Ariko turazikura hehe? Ese ziri hehe? Twazibona hafi? Kuko kujya kure ko ntitwabibasha. Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rashimiye Steven. Kwa